Ubundi mucyumva ngo ni kimwamuje mumenya ko gahunda ngarukanye ari dutangire hakurino hari kumanywa cakabi afaye icyama icyama mbare tototototo ngaa nuko muvunira mu maso umva rero shaho wewe wavuye muri Amerika n'amaguru ari kuri South Africa bimeze bite umugabo fayo yamanutse buryo bazamenyera n'ibindi ahita yimanukira amaze gutwika ubundi gutwika ni ngombwa mu buzima ni icyamamare umva kubwiye ngo nugutangiye sizoni yacu gakeka cyo uraza kugenda usobanukirwa cyane cyane kuba gafashe mbese bite ngiyumva ndacyari namba uno hirya iyo nino ndacyayoboje abandi basobanuza inkoni y'icyuma Ugize umupampe twimanukire Mama we Yari nama kazi Utarimwe Dododo Urimwe Otukonyo Bimeze bite Tera Wabengwe ngo kugira ngo nzakuzanire filime mbi Usobanura nzabireka Niyo mpamvu usobora gusanga amaze iminsi utabona filime Mbangira ngo nzakuzanira filime Dutangire yakuru Icyamamare Umuyitinzi Uyu mugabo aratwika Uyu mugabo Nanjye ndamutinya Mama we Nakubwiye ngo filime uretse zo n'ukuntu igiye kujya yaryo Uyu mugabo abyuka yicanga atera utuntu twa mawashi twa kakato Bimeze bite Pampe bari inyuma Yateguye Uramubona N'umusore Anayitwa nane N'umusore Afite uburyo ki Musongarere Wamubonye ariko Nanone nkwibutse ucyumva ngo ni Rocky wagafashemo Umenye ko filime ubwo yahuye na Rocky Agaho kaba kahuye n'umunyutsi Ndetse banyita Rocky Nyereka umukinnyi hano mwiza watoje neza Tuzajyana guhigisha cya gikapu cyacu twabuze Cya gikapu Yaje Pumbe Yaje Ibi bintu urabona bari abana bazabishobora koko Niba nabishobora bizaba kora Dabos Fayo! Leo filme! Lora! Elenge! Ni murika! Do! Bure turabi foto! Turi foto! Tura kirja garukany! Turu bugi hivone! Arabanza rihi murika! Ngao! Ngao! Ura mubo nariku! Ni chama umare koko! Yee! Ibi bintu urabona bari abana bazabishobora koko Pampe mafayo Bimeze bite Dodo Turadidas Aba pampe bari inyuma Araba medita Ankaria uyu mutame chukwa bagetu baba Fuse wichi Akurigiri Kabangutse Tayari Kusaza Afurika Katuroli Twaje gusanga ari abantu bica filime bagashinyagurira n'umurambo w'iyo filime Iyi filime izasobanurwa n'icyamamare Ariko urumva urwenga ibintu byanjye rero rumaze kugeraho Ibaze ko bandika seritifika We Gatuye tuje kumureba Yari kumwe n'umuzungu w'umunyamerika rwose niwe bakijyaho Tujeje kumunyeka tuje kumureba Azacikwa na episode y'ubutaha Imana ibe umugisha ndabakunda cyane banyita Rocky Ndaje mu